Ikosa ryo kuba umuntu waramugize byose byawe. Urumva Gentil, uri umuntu nkaho ufite imishinga yawe, ufite ibyo wifuza kugeraho, ufite inzozi, ufite imishinga uba wapanze. Hari igihe rero umuntu akundana n'undi, imishinga ye igahita ihinduka uwo muntu. Ugahita uhinduka uwo muntu. Mbese ugasanga urashaka yuko muba muri kumwe igihe cyose, nta kindi kintu gitekereza kitari uwo muntu. Ya, hari n'amakosa dukora, ukumva yuko inshuti yawe nyine ishobora kumenya ibintu, mbese ishobora gukora byose kuri wowe, ukamugisha inama z'ubucuruzi, ukamugisha inama zo mu rugo, ukamugisha inama z'imibanire yawe n'inshuti zawe. Ya, ayo ni amakosa akomeye cyane, kandi uriya muntu nawe rega ntabwo ari umu expert mu bintu byose. Cyane. Noneho hari n'irindi kosa abantu dukora, ugasanga umuntu uri kumwe nawe kubera icyo utekereza ashobora kuba cyo, eh? Ukavuga: "Sha, uno muntu shaho aramutse gusa agize gutya yagera kuri yaba umuntu udasanzwe." Urabyumva? Ntumwakire uko ari, ahubwo ukaba ubona ishusho y'uko yamera. Yuko yamera. Ye, ukanamupushinga. Hari ubwo ushobora gutangira kumubwira ko ujya ugira gutya, ujya ugira gutya, kugira ngo abashe kuba kwa kundi, ariko atari ibintu biturutse muri we. Ashobora kujya ibigerageza wenda. None se Sandrine, ntabwo ushobora gupushinga umuntu se akagera ku Ni bintu byiza. byiza? Wamupushinga akabigeraho, sibyo? Ariko wikundana n'umuntu we expectinga yuko mbese urashaka ya version ushaka ya Ni nka bimwe twavugaga ejo bundi ngo reka ngo ngerageze, ngo nzamuhindura, ndabizi. Nzamuhindura. Ah, ah. Wikundana n'umuntu uvuga ngo nzamuhindura, azaba iriya shusho yindi mubonamo, kuko ashobora kutayiba. Atabaye yose Kandi byagenda atabaye uba disappointed. Uba disappointed. Urababara. Ye, mukundane nk'uko ari, yego, umutere iyo courage, ariko wikundana n'umuntu uvuga ngo azaba uriya, Muri ntabyo make, uriya muntu siwe muba mukundanye, uba ukundanye na ya version wifuza ko azabaye. Aha. Ikindi nanone, hari igihe dukundana n'abantu cyangwa tuba inshuti n'abantu, ugashaka ko bakunda ibyo ukunda. Aha, amakosa akomeye cyane ubundi. Amakosa akomeye cyane. Ni Nk'ubu ukuvuga nkashaka ngo yuko urashaka ko abantu bose bakundana nawe baba wowe. Yego, nkashaka yuko wenda umuntu akunda filime kuko nzikunda. Ni gushaka ngo turebe agafilime n'ibiki, wanze ko tureba n'agafilime, ukumva Bigahita biba impamvu. Bibaye impamvu, bibaye ikibazo. Uriya wenda akunda umupira. Kubera Uriya icyo ushaka kuki ashobora hari umuntu nzi, ni umushuti wanjye, igihe kimwe cyo kugubwa neza ni igihe yicaye muri salon mu ntebe ze, nta kintu ari gukora, atuje rwose, ntakunda chat, akunda kwiyegamira mu ntebe ze. Iyo rero utabashije kwakira yuko uriya akunda biriya nanjye nkunda ibi, ushaka kumuzana mu byawe, ndetse ukamwima umwanya wo kuba muri bya bindi bye akunda. Ubundi ibyo ni nabyo bita diversity. Isi isa neza kubera ko ifite iri diverse. Njyewe iyo mvuye ku kazi wenda njya mu kandi kazi. Sandrine yavuye mu kazi ajya gukina n'umwana, undi uvuye mu kazi ajya mu kabari, undi uvuye mu kazi ibintu Mu rukundo bitandukanye. rero no mu bushuti, Gentil, hagomba kubamo icyo kintu cyo kubaha ibyo ukunda nawe kubaha ibyo nkunda. Yewe, n'umwanya wawe, naba mbizi ko hari match ya Liverpool, nkaba mbizi yuko uwo ni umwanya w'agaciro kuri wowe, nkanga kukuremerera, Keretse ari nkirinda byo nkubwiye kukuremerera. ngo ya match ya Liverpool siyireba, reka nze tubonane. Yego. Hari irindi kosa tujya dukora, ugasanga sindi gushaka kumva impamvu uri umeze uko umeze, eh? Ugakundana n'umuntu: "Ariko wowe kuki wirakaza? Ariko wowe kuki udafunguka mu mutwe?" Ariko simenye amateka yawe, ngo wakuze ute, warezwe ute, ni ibiki mwemeraga kuva uri mwana, ibyakugize uwo uri we, eh? Kuko buriya ibintu ushaka ko nanone mpindura, ibintu ushaka yuko mpindura bigasa nk'ibyo ushaka, byamfashe des années, des années, imyaka n'imyaka. N'imyaka duhuye ufite imyaka 20 na mirongo ingahe, ndashaka ko uhinduka aka kanya. Inyigisho nabonye nazihawe n'abantu benshi, ibintu nabonye nabivanye ahantu henshi. Yego. Biragoye, ntabwo bya ni nawe jyewe nyine uwo. Reka dusoreze kuri aka kantu. Irindi kosa dukora, tuvugana n'abantu benshi kurusha kuvugana na nyir'ubwite. Gentil, twagirana ikibazo, yaba ari mu bushuti cyangwa mu rukundo, nkabaza Mugisha, nkabaza Antoinette, nkabaza Austin, nkabaza Keza, nkabaza Cyuzuzo: "Ariko se yangiriye gutya na gutya na gutya, urumva byagenze gutya?" Nkatangira kubabaza bariya, nkari kubagisha inama, kuvugana nawe nyir'ubwite dufitanye ikibazo. Umeze nkaho uri kuvetinga. Nkaho ndi kuvetingara. Système ya Tumwange. vetting urayizi. Urumva, dukora iryo kosa cyane. Niba ari madamu wandakaje, niba ari bwana twagiranye ikibazo, nkatangira kuhamagara runaka: "Sha, ariko Mana yanjye, abagore bo muri ino minsi, ariko Babaye abagabo, bate? abagabo sha, inshuti z'iki gihe." No vugana n'uwo mufitanye ikibazo, muvugane icyo kibazo uko kimeze, mugerageze kukikemura. Bariya bandi bose bashobora kugira inama uko babyumva, ariko si bo. Vugana Ikindi na nanone nyir'ubwite. Ikindi nanone, ntitugatekereze yuko buri gihe. Kubera ko ari wowe warakaye, kubera ko ari wowe wumva ko wahemukiwe, wihita utekereza yuko uri mu kuri.